ukananirwa gukorera imana ukananirwa bavuga gutanga ugasoka bavuga gutanga ndutange bavuga gukora ndukore umunsi witabye imana uzi ibyo baze bavuga ngo yari imfura ngo yari inyangamugayo ngo yakundaga abantu ndetse ukwiyo ni imirimo hoye tse tuvugisha ukuri ukwiyo ni imirimo kuba imfura no kuba inyangamugayo no gukunda umugore ngo nabana ngo yazindukaga ku kazi kare ukwiyo ni imirimo ingoma ya mbere 29 12 ihute hari umuntu wavuze iryo jambo niryo ngiye kugusoma 29:12 kugeza ku 14 ubutunzi n'icyubahiro niwe biturukaho ubutunzi n'icyubahiro niwe biturukaho kandi niwe utegeka byose kandi niwe uje utegeka byose mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga aho kandi kogeza no guhesha bose imbaraga biri mu butware bwawe komeza nuko rero mana yacu turagushima dusingiza izina ryawe ry'icyubahiro imana ishimwe ariko nkanje njewe ndinde n'abantu banje yatuma dushobora gutura twashobora gutura tubikunze bivuye ku mutima tubikunze dutyo rwose tubikunze dutyo kuko byose ari wowe bituruka kuko byose ari wowe biturukaho kandi byawe ibyawe akaba ari kandi byawe akaba ari byo tugize gute tuguhayeho iri jambo ryarahanije ukabona umuntu karina nata ngo ndashimima kuratanga ni ibyawe se bagukomeye amashi wakoze mu byawe Mundaka bayo kugira ngo nyengwe reka ngo sinshobora kubura akazi ngo harahandu nigiye ngo twize neza wize neza se wigiye mu ijuru kuize neza aho uwize nabi se ninde tawugaburira tawutunze tawufasha tawuraha none uko se numenya ngo wize neza gute simbaye ndya kubyo wize neza icyo bibwiraga nigiye mbaye mbiryaho twacu yize neza naho suko twize neza twese oya ibyo ufite n'ukumeze suko wize neza oya sema amen ni imana yagufunguriye akazi inzira ikinzira Nuko Dawidi aganje mu nzu ye yeah. abwira umuhanuzi Natani ati yeah. dore njyewe mba mu nzu y'imyerezi uh-huh. ariko isanduku y'isezerano ry'Uwiteka yeah. ikaba mu ihema nuko komeza Natani asubiza Dawidi ati yeah. kora uko umutima wawe ushaka kose uh-huh. kuko Imana iri kumwe nawe yeah. iryo joro ijambo ry'Imana rigera kuri Natani yeah. iravuga iti mm. yenda ubwira umugaragu wanjye Dawidi uti mm. mvuka Uwiteka avuze ati yeah. ntuzanyubakira inzu yo kubamo kuko ntabwo nigeze kuba mu nzu uhereye ku munsi nazamuriye abisirayeli kugeza ubu ahubwo najyaga mva mu ihema nkajya mu rindi nuko nava mu buturo nkajya mu bundi mbese ahantu hose nagendaniye n'abisirayeli bose hari ubwo navuganaga n'umucamanza wese w'abisirayeli uwo nategetse kuragira ubwoko bwanjye ni niki cyababujije kunyubakira inzu y'imyerezi nukubwira umugaragu wanjye Dawidi uti hey. Uwiteka nyiringa bavuza atya ati nagukuye mu rugo rw'intama yeah. no mu bwungere bwazo uh-huh. ng'umwami w'ubwoko bwanjye bwa Isiraheli yeah. kandi nabanaga nawe uh-huh. aho wajyaga hose uh-huh. nkarimbura abanzi bawe bose imbere yawe kandi nzaguha izina rihwanye n'amazina y'abakomeye bo mu isi tekera gutyo kugira ngo ncungure umwanya ubundi hari ibintu tuvuga bikaturyohera twese tutabirimo twese naje kwiga nsanga tiwahura n'umuntu mu muhanda
nguhita umuha isezerano. Aya. Isezerano rigira ikirizana. Kugira ngo umuntu agusezeranye ikintu, haba hariho ikindi cyabaye. Kibuvunduruka mu gitanda ngo nusoka hanze ngo uhure n'umuntu ngo yamakubwira ngo ngufite haya. Ndaza kubisobanura hano mu ijambo ry'Imana. Bambwiye ngo mvuge gato inyungu zo kubakira Imana. Tibambwiye inyungu zo kubaka amazu yacu. Inyungu zo kubaka inzu y'Imana. Inyungu zo kubaka inzu yawe niyo kubamo n'abana bawe. Wenda iterambere ryaranaje tawukiraza umushitsi mu rugo asiga mujana kuri hoteli. Nacho ntacho bimaze. Tabashitsi uzuraza, tawuraraza, turanateganya n'uzaraza, tacumba c'amasengesho kibamo, ntacho abashitsi kibamo, hanyuma ugategereza ngo Imana ngo yakuvuzeho. Ishingiye kuki? Kuki baza bababwira mukaryoherwa mugasa n'abameza amababa. Banze ngaruke kuri ibi bintu bitatu. Muri Nehemia havuze ngo isi ntimwamubona ko tumeze nabi. Niyo bakubwiye gusa ngo usa nabi, wambaye nabi, mwubifa n'undi muntu. Igitutsi ni ikintu kibi, nta muntu ukunda gutukwa. Tawe kuva nabaho igitutsi uzuncihanganire n'umuntu wageze ku musaraba w'Imana, ariko undi muntu akaguharanga akagutuka, wamubwira uti noneho twitondeje nawe. Nagize ubwoba, ngira ubwoba, nzandinya uburyo abantu baba mu nsu y'Imana ariko ntibabone ibimeze nabi, amaso yabo ntabona. Tuza aya makuru tuvuga. Hariho abantu bata. Nicyo kintu Nehemia akanguriye abantu. Yarabwiye ngo tume. Kandi buriya abantu bose ntibaza babona ko ameze na ngeretse ubabwiye. Nigeze kubabwira igihe kimwe twatwubaka urusengero, twadushiramo amakaro. Umukristo umwe tumaze kurangiza aravuga ngo we ntiyari kwamenya ngo ko twadushiramo amakaro. Tugejeje hagati ngo ntiyari kwamenya ko twadushiramo amakaro. Ni ukuvuga ngo ntiyari kwabona ko urusengero rusa nabi. Aya. Hagari yavuze ngo nimuzamuke tuze gutema ibiti. Tuzamuke tuze gutema ibiti twubake. Tiyavuga ngo tumanuke. Kuzamuka nicyo kintu kigoye kiremere. Umuntu wese uzi kugenda azananirirwa ku musozi. Subire mbyegeranye mbone kuvuga icyo nshaka kuvuga. Noneho ingoma yo yavuze ngo Dawidi niwe muntu ngo yamaze kubaka inzu arayubaka. Arayubaka bubakishaga ibiti by'agaciro, amatafari hariho ibiti by'agaciro biremereye. Ngo arubaka ngo arangize kubaka ngo aravuga ngo ese nzakomeza mbe mu nzu imeze gutya. Ngo Imana iba mu ihema. Noneho ngo avuga ikintu gikora ku mutima w'Imana ngo amara Imana iribarisha yamituma Natani ngo ugende umubwire ko Imana yari yaranezerewe ngo iruhibe urukundo igira. Yamibwira Natani ngo ugende umubwire ngo se ngo ari uwo nigeze mbwira ngo anubakire. Jewe ni hari umuntu abantu bose hari uwo nigeze mbwira ngo anubakire. Nageze mva mu ihema rya Bora bakanshira murindi. Ariko Imana yari yaragaye ati ihema rya Bora bakanjana murindi, yavamo bakanjana murindi. Jewe hari umuntu nigeze mbwira ngo anubakire. Noneho
na urumva ko byari bisa naho Nathan haya yibaza ati imana byagenze gute ariko ikintu gikoma yaje kuvuga aravuga ngo ugende umubwire ngo nzamuhizina divuye kuke ko yatekereje kugira gute kanze mpagaruke gatoya ariko mbanze mvugane namwe kuri iri jambo ngiye gusobanura ibintu nka bitatu utaruzi cyangwa nimba wari ubizi reka mbyongereho mbabazi iyo dutanga tuba duha imana dutanga mu rusengero dufasha abashumba tuba tuhatugira dute iyo dutanga tuba duhana imana imana Mwe muntu umwe abanyeshuri beza ndahindutse gasinki bayimo umuvuga butumwa yarangije Timusubire gutegereza nta muvuga butumwa uhari nje sindi umuvuga butumwa ngiye gusobanura ibintu mwarimo Esano muvuze gute Muramburu kuboko wanye mwese ndi mwize hari gisubizo cyageze kiba cyabo sukuye cyagehe cha bantu batinye bakagenda bakaza kubwira umwami bakamavugira rimwe ngo bamashika bose amavuga ngo izinzose ngo ntawozi sobanura bamahakanira rimwe bose ngo ariho bapfa bapfire rimwe habuziki igisubizo zamuzamuru kuboko ni ugiye gusubiza haguruka haguruka urarwaye oya subiza kugatwe kawe subiza bangaba subiza kugatwe ka Sawa. Iyo ni response yo kwandika kabandende. Nta wundi ufite igisubizo. Murebe ikibazo iyo caje. Urebe ko abantu uzi ko abantu baze bakora ibintu bimwe batazi icyo bahaye bakora. Nico nshaka gusobanura. Reka wewe banzure. Wewe urayoboye. Nta wundi ufite igisubizo. Muzamubibona gute mwe iyo twari dutanga nyine dore ko turazaga no kubakaga ku cumweru tuzoba turi hariya tuba twaduhande imana imana twayiha ifaranga nawe ubonye igisubizo ngahe subiza twumve vuba vuba uri ibyo ufite ni by'Imana mari kwisuzanyira byo ubihe Imana niko yego niko byiza ibijana ntabwo duha Imana amafaranga nkuko ndakibuze ibihari byose ni byayo ahubwo bitwigisha kubiba kugira ngo tubure icyo dusarura nica sarura iyo tutabikoze tuba turi imbuto turi imbuto kuba turi imbuto mwumva abantu ko bafite ibisubizo byinshi kandi biryoshe na ufite ikindi kandi byo byose ni très bien ariko c'est très beau njewe ku giti cyanjye uko mbifata iyo ntanze mba numva ari ubwishingizi bw'umutungo wanjye bw'umutungo wanjye yego hatagira ubwo Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ese kwishwi ryagabanutse. Hallelujah. Ngiye gusobanura ibintu bitatu. Ikinda kigeraho cyane. Ngiye kuvuga ijambo ibyo dutunze ni byande. Cyo ni kibazo kimwe. Ni byande. Ibyo dutunze ni byande.
ndabisobanuza bibiliya timukaza muvuga gusa kukano icyakabiri ndaza kuvuga ico kibazo kinga ico esiyo dutanze duhande ninde tuba duhaye niba twiteguye gukora nimara ndiruka vuba mvuga inyungu inyungu zo kubaka inzu kandi ndabisoma vuba vuba mvuge nikiza kidutera gutanga ariko reka nsubire mbaze iki kibazo niki kiza kidutera gutanga gukora tubiterwa niki niki kiza kidutera gutanga kuba babavunduta niki kiza kidutera gutanga ese tuzadutangira iki ikiza kidusokuma gutanga niki ha iki sobanura ikidutera gutanga ni urukundo kuko ukundura muha yego kujya buriya iyo tudatanga ntituba dukunda imana ha ahubwo naringize ngo basana rya amamverope yandi yose siko bavuze baravuze ngo urukundo ruzari dute muyazane tuya distribuwe si ngo byiza muyaza ari yashize arahari ereka ni principe keraga nagiye mu kazi ko nabonye yasubiyeyo kandi turi benshi kandi dukunda imana twayatwaye ha bare yatwaye turekere gutyo oya ye nibyo ndi oya batwaye gabo simba ariho abatwaye ndi turi kumwe nabo nta kibazo baratwaye kandi barayafite abatayafite hano abatara yatwaye batayatwaye kandi bakunda imana byagenze gute nimuyanshiriye hano nganze kuyitwara kubera ko nzi ku cyumweru kandi nishaka ndayitwara nari ntegamye iri jambo erega ibintu byinshi tubivuga ku kanwa niyo mpamvu nza nkunda ngo nshimangire ijambo umuntu aryu amenye icya yakora kenshi dukora ibintu tutazi icyo tubikorera yobu igice cya mbere n'umurongo wa 21 ibyo dutunze ni ibyande yobu igice cya mbere 21 navuye mu nda ya mama nambaye ubusa aho nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye uwiteka ni wabimpaye kandi uwiteka ni ubintwaye yobu aravuze ngo ndasobanura ijambo ese ibyo dutunze ni ibyande nta bintu tugira nta byo dutunze si ibyacu yobu yavuze ijambo aravuga ngo navuye mu nda ya mama ntacyo namba ntacyo mfite ibyo ufite si ibyawe kandi kikwemeza ko atari ibyawe umunsi wavuye muri uyu mubiri tuzajana niki kunda kubabwirira ijambo kuva nabaho ndagira ngo naba barakuze nta muntu barigera bavuga ibintu asize ntibibaho habe nubwo uyu wafite ibintu byinshi ntibaza bavuga ibyo yasize baza bavuga ibyo yakoze kubera iki bataza bavuga ibyo yasize sibye sibye ukananirwa gukorera imana ukananirwa bavuga gutanga ugasohoka bavuga gutanga ndutange bavuga gukora ndukore umunsi witabye imana uzi ibyo baza bavuga ngo yari imfura ngo yari inyangamugayo ngo yakundaga abantu ndetse ukwiyo ni imirimo hoye tse tuvugisha ukuri ukwiyo ni imirimo kuba imfura no kuba inyangamugayo no gukunda umugore ngo n'abana ngo yazindukaga ku kazi kare ukwiyo ni imirimo
ingoma ya mbere 29 12 ihute hari umuntu wavuze iryo jambo niryo ngiye kugusoma 29:12 kugeza ku 14 ubutunzi n'icyubahiro niwe biturukaho ubutunzi n'icyubahiro niwe biturukaho kandi niwe utegeka byose kandi niwe uje utegeka byose mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga aho kandi kogeza no guhesha bose imbaraga biri mu butware bwawe komeza nuko rero mana yacu turagushima dusinga izina ryawe ry'icyubahiro imana ishimwe ariko nkanje njewe ndinde nabantu banje yatuma dushobora gutura twashobora gutura tubikunze bivuye ku mutima tubikunze dutyo rwose tubikunze dutyo kuko byose ari wowe bituruka kuko byose ari wowe biturukaho kandi byawe ibyawe akaba ari kandi byawe akaba ari byo tugize gute tuguhayeho ijambo ryaranije ukabona umuntu karina nata ngongo ndashimima kuratanga ni ibyawe se bagukomeye amashi wakoze mu byawe uzikuragizwa inka yamarika byara bwacu umuntu yaza kugusaba wamara ukayigaba uko wanezerwa ngo wagabye inka kandi wagabye musabandi kubimenya gutangura icyo kintu mukawera kagufasha niza ngakiro gakomeye ta munsi bo gukomera amashingo watanze kubera iki ti watanze ibisawe watanze kubyimana kandi usubiye kubitanga ariko ni byimana subira ngo imana ize kubitera bashi kuyisubije nimba utanze ibyo yaguhaye ukoziki usuko abantu bazana ya wese ya wese wabikuye ese ko birumvikana reka nsome irindi jambo rimwe rwandiko Paul yandika abakorinto ba mbere ibiri asari kitazisobanura ihute rwandiko Paul yandika abakorinto ba mbere bice 4 n'umurongo wa 7 bakorinto ba mbere gice cya 4 n'umurongo wa 7 bese ninde wabatandukanije nabandi ese ninde wabatandukanije nabandi kandi cyo mufite mutahawe ni igiki ese cyufite utahawe ni igiki ariko niba mwaragihawe niki gituba mwirata nk'abata kuki mwirata nk'abataragihawe akuri jambo ese muraryumvise niko ufite utahawe niki kuko gatacho wavukanye ibyo ufite warabihawe nimba warabihawe kuko ugenda nk'utarabihawe wirata nk'utarabihawe usanide nasanze mu buzima bundi busanzwe ikintu umuntu yakoreye agakora kizagisana nikiryoshe cyane ikintu nacho wahawe ni uzuvuga ngo ni neema ya Mungu nasanze rero ntabjo tuzadukorera kuko biri yavuze ngo imbaraga ziva ku mana ubuzima bwiza biva ku mana kurya kera nageze mbona abasaza bamwe undi yarakenye akavuga ngo ntazi korora ngo ntazavura inyana neza ngo kuriya wosanga ngo ninyana ngo ntizazi ntibumva ukakamagira ngo hariho tactique yakoze ngo bituma inka zirabyara neza ngo ziroroka ikinyoma munda kabaye kugira ngo nuko nkonyengwe reka ngo sinshobora kubura akazi ngo harahandu nigiye ngo twize neza wize neza se wigiye mu ijuru kuyize neza aho uwize nabise ninde tawugaburira tawutunze tawufasha tawuraha none uko se numenya ngo wize neza gute
simbaye ndya kubyo wize neza icyo bibwiraga ni ngiye mbaye mbiryaho twacu yize neza naho suko twize neza twese oya ibyo ufite n'ukumeze suko wize neza oya sema amen n'imana n'imana ya n'imana yagufunguriye akazi inzira icinzira iragu mushomba yabivuze ngo icu biba nico uzagira gute uzasarura ibintu bitatu bizabidutera gutanga ni bitatu ibintu bitatu bizabidutera gutanga bituma dutangira imana Nuzo subuntu umuntu byaramunaniye yananiwe nibi bintu bitatu kandi hariwe ibintu bitegerezwa kuba biri hamwe bigatuma umuntu agira gute akora icyambere Nyavuze bitatu ni bine Gutanga na kwizera Kwizera niko kuza kutufasha kugira gute gutanga Bibiliya mvuga ngo kwizera niko kwatumye ngo Abeli ngo atange igitambo kiruti cya Kaini kwizera abantu badashobora gutanga biza bigora bikabaremerera muri bo ndibagira kwizera ndako kubamwe nico kiza gituma bibagora abantu bagira kwizera nibo baza batanga ariko hambanze pagarukeho gato muzi mpamvu Abeli yatanze igitambo kigashimwa n'Imana hari ibintu bine yakoze byatumye Imana ivuga ngo erega hari ibitambo bimwe Imana itazishima none se Kayini ntiyatambye cyaratambye Kayini yaratambye ndi yaretse gutamba hari abantu bazavuga ngo yatanze ngo utundu tuboze ndatuboze yatanze harahari haboza ahubwo hara handu ari haboze bibiri yavuga ngo imana ngo yabanje desererwa abe imbere imana itaranezererwa ituro dutanga izibanze kanezezwa natwe ikanezezwa n'imitima mbabwire hari umuntu ushobora gutanga agatanga ibirenze abantu bagakoma amashi abantu bakanezerwa imana yayireba ikabanze imana mbere yo kuyihiza ibanze kareba imitima yayo twatanga rero ikabona kunezererwa ituro Tiko birivuga Mungu akamutakabali abe pamoja na sadaka yake mbere habanje iki Imana yabanje kunezererwa nde abe mbirangize ibona kunezererwa iki ituro twemwe gusa kuko turi abantu tuzatwirebera ibiri inyuma nyine Munda kaza ni gituro akaza n'ibifaranga bingana cyagakubita haleluya bwana sifiwe kandi akazi kakagenda imana yikazi banze kareba yigeza kubwira abanyisraeli irabwira ngo nzambitegereza ngo muza mushimisha iminwa ngo ariko imitima yanyu ngo iri kure ituro si ryo ryingenzi habanza kuba wewe niwe wanze imana iba itegerezwa kubanza kukunezererwa Abeli icyatumye Imana inezererwa ituro rye yabitanganye iki kwizera icyakabiri yabitanze anezerewe buri uzi ko ari abantu baze batura bamerewe nabi birya waruvuze nkwawe nkunune kandi ngwejo kandi ngo mwese kuba turasubiye kandi akazizana hayivovota ryaboze iryo ntiririmo ni ngakurya kwiryatoraguwe ni nkware ngore ko bavugiye yeme itu ngore ko umuntu akire ngo naru yarusa ngo turebe ko aceceka akaba yateye kandi kandubwire ngo azananirwa kuzana umupfuko w'isima uzaza umupfuko w'isima nduwitanze se ari kwitanze ryaboze kuko ndi waritanganya iki umunezero ibyishimo bibiri rava ngo nimba tugiye gutanga ngo dutange tugize gute tunezerewe
Abeli yajanaga ituro akagenda neza asekati haleluya bari abicubayo imana ikavuga ati abe urumugabo Kain isurira hanga komanga ngo bakaini barapfuye hapfuye Kain ngo amarasiga umwuka numwe n'urya bavuze urya muvuga butumwe bavuze ngo umuntu uzubarire nane amafaranga mumfuka kandi akavuga ngo twubatse urusengero rwiza kandi ntiyigeze atanga abanitafari rwiza rwiza ninde wakubwira ngo ukore publicity ntacho wakoze ubaye umunyamakuru waretse mu mufuka akavuga makuru kandi ndakindi kintu nabonye cyiza iyo muri ahantu wakoze iyo bavuze ikintu cyose uzawumva woseka ariko iyo baha bavuga ibintu barya abantu baza bahwera utangize mu ruhare uzuwera hakwemye abantu bamwe ariko muzi gushimwa uburyo ari byiza gushimwa nico kintu cya mbere kibaho nje ndagikunda kabisa gushimwa unone hari wokunda ngo agawe bagushimire bagushimire kudakora baguterere haleluya ereka we simana kanda hokera bavuze ngo amasezerano azazanwa ngiye kwavu imana yahaye a Daudi ndabivuga nihuta ndavuga Daudi amaze gutekereza nti Daudi siwe wubatse oya Daudi ntigeze yubakira imana yarabitekereje n'umugambi yagambiriye nkomare kugambirira imana imuha amasezerano 28 makumyabiri na amasezerano 28 imana yahisi i Daudi ubwo ngubwo kubera ko yatekereje kugira gute kubaka inzu y'imana wewe imana yaraguhaye imana wese uzi kumiguha amasezerano gusa yo gusinzira kubera ibitotsi byinshi imana ikuvugeho kubera ubunebwe bwinshi imana ikuvugeho kubera kudasenge kuvuga aho aninde utohaje aho ngaho yaba naje nari mbabonye ahandi imana itanga amasezerano kubera ko umuntu asinzira sino hatangwa cya gatatu Abeli yiganye imana bibiliya yavuga ngo mwiganye imana nk'abana bayo Abeli yiganye imana yayiganye gute gutanga mwanzilishi wa kutoa uingomoko yo gutanga ni imana imana isinezezwe iyo dutanga tuba twigana imana bibira mango nguko imana yakunza bari mwisi byatumye igira gute itanga urukundo nirwo ruzaru dutera gutanga cyakane yatanze ibihumura neza hari ituro rizarihumura rizarihumura rigahumurira abantu bose ukazibona izuru ryageze kaya bavuta yurya mugore ntibamwibuka umugore wasutse amavuta kuri Yesu yamenye amavuta gutya ngo yamatamirana ahantu hose abantu bose baravuga kandi ayo mavuta yari amavuta yageze akorerwa wari umushahara w'umwaka wose uriya mugore ni ukuvuga ngo yarakoraga kukweza kabika ngo arangiza gura ari amavuta hagati kanarata yagurwaga umushahara w'umwaka wose niyo yamenye kuri Yesu gica Yuda arababara ukuzubona bayuda iyo twatanze bihumura neza baza bababara abantu bose batari ko Yuda kera akaba kamugezeho atari ko uzi ko Yuda mu mutima yavuze ko Yesu atazi comptabilité amavuta angana gutya yomenwa ku birenge abakene barahari hanyuma ngo ariko aje kuyamena ku birenge ariko bibiliza yamivuga ngo sico yari agamiri kubera ko yagiraga gatoki ko gukora mu nane mu maturo ariko abantu baza bakora ukagira ubwoba bijanye n'ubusho mushuga yabivuze yazanye ututundu yerekanye buri imana tizireba icyo watanze uko kingana izireba umutima waguteye gutanga reka nkusubire mbisubiremo nukuvuga ngo imana tizireba ibyo twazanye uko bingana
izire bicho watanze umutima wagitanganye muri buku mugore umwe watanze Yesu Kristo ngo hagaze kugiseka hayare baratanga baratura baratura ngo barangize aravuga ngo ndatangaye mbonye umuntu watuye kusumba abantu urumva kuragira ngo abantu batanze miliyoni nka 3.5 mugira ngo uwo muntu tiyavuze ati Yesu nje agiye kuvuga kibura umuntu yari kwavuga watanze nyine izifatika Yesu ako Yesu Yesu ateye ubwo yamavuga ngo abantu bose mwatanze ngo mwatanze kubigize gute kubisaguza huyu yatanze ubusima bwe yatanze amafaranga bari kurya ya yatanze niko kuvuga ngo ugende ukura amafaranga kuri konti nta muntu twobona muri kigi kandi twobivuga bo dukurikirana ngo abashuma babaye abajuru bavuga ngo kuturigisha abantu nabi kwa murabwira abantu ngo bagende basana amafaranga aya ndawe twobwire karekare ibindi bisabibwirwa tibizabyigishwa tiwobibwira umuntu biviriya sema amen uriya mugore nta muntu wigeze amubwira nda wamubwiye ngo utangi yamye agenda yama yazana Yesu Kristo kuko azabona aravuga ngo wa mugore we ndeye ubwo icyo warutegeye ucyubuzima cyo mundi nahuye n'umuntu iburundi umugabo umwe mpaye nigisha arambira guranibukisha ngo yigeze guhura n'umuntu umwe hayabwiriza mu muhanda haramwe ati si kukubwiriza hano mu muhanda haramwe ati mbwiriza mu muhanda ntanandiwe kubaka urusengero none ubwo ndarubaka reka manze mbwiriza hano mu muhanda ngo avuge ngo ryama rimo arambira ati sinari nari ntaranakizwa ariko ngo nama numva sinza akantu kamukozeho yamaje gufata credit ya magenda fata credit miliyoni 2 ico gihe miliyoni 2 yari amafaranga menshi yama yazana ngo shikara mubwira aza kumusanga harye bahuriye mu muhanda aramwe ati ngi miliyoni 2 ugenje kuba kusengera yama mubwira ngo hagara hari cimana ikumbwiyeho kimana ntizivugira kubusa ntizivugira kumugungura ngamasezerano amasezerano ako ako ega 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 ninde wakubeshe kuyafite Nindi wari wagize gute ese cyo gihe bakubwiye wari wagize gute nimba bitagaragara reka tureke ibigaragara hari cyo aye wibuka cyatumye imana iguheza amasezerano kuracibuka niki wakoze ah warage ari ku ngose nyine ngo ari kuryama ngo imana ngo hari cyo yamuvuzeho sawa yarambwiye uwo mugabo arambwira ngo umugabo arambwira ngo reka nkubwire ngo amubwire ibintu ngo batandukanye ngo umutima uramubwira ngo uriya mugabo ngo avuze kubera ko natanze ari amafaranga ibintu ambwiye ubwenge bwanje ntiburabishikira ko nubibona ati ndagenda yarambwiye ubwo yari kwambwira arambwira ngo hatabuze n'ikintu na kimwe iki kimwe nibyo yambwiye ngo nzoza ngendana n'abategetsi mvugane arambwira ngo nzagenda mu bihugu ati njewe nari uziyo nari mvuye sinabishingiraga ngiryo gisezerano ry'Imana sema amen iyi Imana yari tanzi karitangira ku kintu cyo kubakira inzu y'Imana yambwiye Dawudi ramubwira ngo ndakurashiriye sema amen ubwami ntibuzava mu murwa rwawe none uraryamye aho ngaho uri kaboza ngo utegereje amasezerano reka wowe isa amasezerano dore hazava ngaha dore na aha ni wazava si igipindi kuri ku ijambo ry'Imana nta gipindi kirimo iriya ni inzu izasigara umunsi mbandi izavuga itorero riharyubakwa rizasigara ariko ntibizasigara muri konte y'Imana ibyo wakoze sema haleluya niba bavanga usabisarura uzabisarura ha wongere ubisarure mu bwami bw'Imana kuko nibyo Imana izaduhemera kera nimwageze mu cumugane ngo iza kuragura nimba ari kuragura ngo iziragura yagize ute yanyuye abagabo bagabye inka kera cyane
bageze basiga babaha basangira akavuga ngo ndakugabiye ntahazi kuririmba ntubishoboye kuramya ntubishoboye haba na haleluya sikugora no kuzamura amaboko bisaba kugora bakubwira ngo ufukame ukabura rizekera iminota 5 itara umuntu yagira ngo aragenda bakamamenye umuntu ugira costume nkazibiri akamaza akubwira ngo ndaje ngumpeze koti ngo sinogenda ndakoti ariko twagira ngo umutima mwisaye mapepo yaraje yamaza ngo amare yamatubwira ngo no kwambarana ngo ni bibi ngo umuntu ngo yo kwanduza kandi nta wigeza rwara ico gihe tawe wigeza rwara yeme singaba bakuze ntibari hano nta muntu wigeza rwara ngo yajanye ikoti ryundi ni pantaro ko navuga ikoti ryonyine costume kwa mutanga ipantaro ni koti ariko simboni ariko byari byiza mwukabyara none ubu nyine kandi gusubu no bubi bwonyine komagiraga ngo namahoro mwebwe hoyaye umuntu kandi ukabona umuntu yazanye ishati none akayimesura hirya yeje akayizana akayimesura bwa buri akayisana kandi ukamugenzura ukabufita ishati enye cyangwa eshanu wamara ugaceceka uzuja mu cumba ukazubanza ukagira gutya nkurebe ngo umwenda wambara ngo si umperutse kuwambara ryari ariko nkuko ubuhawe ugira gute umunsi imbeba yaje ikazinjiramo yamara ikazi katakata ukuwobabara ukabazwa n'uko imbeba yapunguje kugira ngo irebe uburyo usoza ufata vuba vuba ukamenya umwenda guheruka mbere ku bundi bubi busigaye mbaho ariko nibyo mvuze tibona ihano umuntu wayimuha ngo wamusuzuguye erega nabyo biragoye muri iki gihe cya none mbese ngo kuriya ngo kariya sagasuzuguro ngo mpaye umwenda yambaye ngo nanje nkunze kuwambara ariko ubugome bwaraba naho twebwe umuntu yageze amaneza ukaza wakumuneza kuvuga ngo agire umutima mwiza wazuye kubita nyine turuhumenya ko yanigeze no kuyambara hege ibyo byarabaye ubu yona yiguha akagenda abwira abana ngo ntabona ngo iriya sitire nije wayimukoreye kuriya kwabona ariko ese uko tuzogira dute mu kwabyaramo uko tuje he gusoza ngiye gusoza urukundo dukunda imana nirwo rudutera kugira gute gutangira imana urukundo havuye kwizera urukundo nirwo ruzadutera gutangira imana soza rero reka mvuge iki cya gatatu kuba umunyabuntu kuba umunyabuntu nibyo bizaba bidutera kugira gute gutanga aba babyeyi barabizi iyo umunyabuntu kera umumama w'umunyabuntu n'umupapa kera kose umuntu yageze aje guca ku nzu gutya bakakubaza ngo se mwana ngo uvuye he nko mu gatondo karekare ukavuga uti naraye hari none se hari aho wafunguye utoya cahane panze uzurye kwino hano uragenda utariye cyakora ubu nyine umuntu asigaye birya bikamugaruka ni ngaco kibi cyabaye ako yemeze abantu babaye gute batagitanga ibiryoshye bagatanga ibi biyeme ubu nyine biragoye yeye ukabona umuntu aramwe ngo ngwino urye gusa yeye inge nigeze kuja kuramusaba byeyi urabona ko nari narabaye gumushumba nje sinzi ibi bintu muzamubona byo guhisha by'urugambo byeke simbigi none ndagenda nama mbivuga mu rusengero ku cumwe ndabwira nti yene ndacyafite iminsi yo kubaho ariko kandi ibintu bizabihinduka naje ndu mupastori wanyu narabashumbi ibyo kuvuga ngo ndaje nkumba icaye mubireke mutaza kwiteranya hatagira umuntu uzogenda nanga ubitakayi munda hacyu murongo nzavuka none no bisha se ejo mureke mama angaburire nzorinde mfa hano nimba mfa bazamenye iyo navuye mwireke ndi mwiteranye mureke
kwari kugira ngo nikingire ndebe iko akwimi abantu nabo ntibakiri beza kweri kabisa ibintu byarahindutse uko nyine iryo jambo urumva nawe ryabaye kubonageza nja kuramusa wese akamavuga ngo kucumwerwa haratubye ndi tubyihorere tubyihorere nuko tugume twibanire neza tuze kwiteranya impfu z'ubu nyine ntawe ukimenyeho zituruka utaza kumpeza akayi n'umutima mwiza hagira akaba ngo niwe wanishe ugasanga nyine bigize induru n'ibibazo bene byo nuko ndamara ibyumweru bitatu ngataha buhoro mbona ndaje ndashitse Amen. Inyungu zo gutangira Imana. Soma aya magambo. Amasezerano Imana yahaye Dawudi kubera ko yatekereje kubakira Imana. Amasezerano irya mbere. Yaravuze ngo nzaguha izina kirya abandi bose bafite. Imana kugira ngo iduhe izina nuko tuba twatekereje kuyubakira. Nimba ushaka izina, nimba ushaka kuzamurwa mwiza, nimba ushaka kwitwa izina ry'Imana, ubaka. Icya kabiri. Abisiraheli nzabaha ahantu wabo bwite be kwimuka. Imana iravuga ngo kubera iki kintu utekereje kunubakira inzu, nzatuza abanyesiraheli ahantu batazongera kwimuka. Buriya Imana ishobora gutuza umuntu ahantu ntahimuke ntahave bitererewe niki nicyo yakoreye Imana apana gusenga gusa mwami Yesu Kristo ndagushimiye haleluya kavuga hii haleluya ziminsi yose zitagira ikivamwo ariko mbabaze nk'umuntu akazi imbere yawe akagukubita inoti nkanga ka 30 cyangwa 40 nshobore kamvuge nka Emilio akagukubita Emilio waranga izundi nawe akaza akabura ati ndaguterera za hareri 18 uko abo bantu baje kugusura wagize ibibazo uyazanye miliyoni sibyo nanje ndaje ndaguterera za hareri 18 uwo wakumva ninde ari ariko si za haleluya hareri 18 se ziragira gute uze kurusenga ruko turubaka nguratera haleluya 18 zokugira gute banza utanga ifaranga ubone kuzitereraho haleluya nibwo buryo bwiza ziragura amabati ziragura isima zirishura abafundi banga kandi murebe aho tugirira ubunebwe mureke nze mbabwire nge nani narabigize ahantu nabaga uko dufite abantu bamwe babashomere tibaza bakora siko bimeze tibahari mugatanga amafaranga y'abahede tibagiye gukora hari nkuko mwamutekereza iki nibavuga gutanga nta faranga koko ntazo ufite byukuri ntufite n'amaboko utanze iminsi itatu yo kuza kubaka urya muhede amafaranga bamwishyura uko ntubuyishuye gusa ipantaro n'imikandara ngo ntiwokandagira icondo kandi twadushaka hasa neza aho uzakandagira hameze neza ega nukubanza tugahera gucondo nani narabirahiye haba na haruguru niko nzambigira narababwiye abantu bose badafite amafaranga baza bakora imirimo y'amaboko natwe tukabaha amafaranga hakundi wuzuguma ngo wayagure gusa ngo nta faranga ufite amaboko ufite amaguru hari ahantu mberutse kugera nasanze abasore bakora uriya sinzi akavideo nariko nkurikira ko mu Tanzania ahaye yigisha hejuru yo gukora ati abantu usanga hariho abantu bamwe gusa ngo sharabara ngo leo ngo mchana kesho ngo namukutana kanisani sharabara ngo sasa sharabara nitakula nyama mugogo ngo yitwa mugogo hate se ni nyama ese irabisosi kora kura maboko muntu abantu bakamanga ngo ndamire imirimo irahari ejo bundi nageze muri Kenya abana basore bakaze bambwira batatu barambira ngo babwiye umuntu ubacumbikiye ufite etage
etage baramubwira ngo dushakire umuntu wo kumesura arabwira ati nimusige 500 500 n'ibihumbi 5 byahana harayaba ngo barangize umwe ngo ase kugaruka asanga niho ayumesa hama sasa kuwa tubwiye ngo uradushakira amafaranga uradushakira umesa kubiri ko hayumesa arambwira ngo nyinyi ngo nime wacunguza ngo hamujapata akili ya kufanya kazi arabaza ngo se mwese ko mwagiye gukora ninde wazanye 500 bate ntawe kuki mutafashe muri mwe ko muri batatu umwe akamesura mukamuha ya 500 hanyuma wengine wanaenda kutafuta kazi hati sinari ukubari mu nzu yiwe ya etage ngo ntibafura ekwasha mwe ngo ntibofura gifaranga ziva kure umuryango ngo rikuraza gusa mwami Yesu Kristo haleluya mana yo kwizerwa gomororo ingomero z'ijuru iziroze inanigwe kuzigomorora iwanje nje utanga izigomorora izi wawe warakunje amaboko ubundi gutanga hariya muri Matayo haravuga ngo gutanga ni ukugira gute ni ukubitsa ngo mubitsa hatagere iki ingese ni nyene buri iyo umuntu ajanye amafaranga akaja gutanga ntabahaya Imana abahaya ashira kuri konte konte ye kuri gishe hari Imana iyo ugiye gusenga usaba Imana amafaranga ntizivuga tarahari harahari uriri gurira bagukuye ku kazi tiwageze utanga abantu urufaranga none uragiye kwa mushumba ngo nagusengere njewe mbanza kureba wageze ukora gute kareba tamaturo tacacumi genda uje gusaba uwo wahora guha je wirukana umutwe wari warananiwe baragusabira ngo ave mu kuzimu kuri kw'ijambo ry'Imana narabibonye iyo umuntu atanze ugatanga eshi ugiye gusaba Imana iyo ugiye kubwira Imana kuri kw'ijambo ry'Imana Imana iragusubiza kandi ufite ga confidence ndagutinya kubakoriho Imana yabwiye Dawidi ramwira ngo abanyarugomo tibazongera kukubura busa abanyarugomo tibazongera kugira gute kukubura busa Imana idufitiye amasezerano mu gihe twemeye kugira gute kubakira Imana timubona ko tumeze nabi humuka urebe ibikenewe humuka ureke tureke guhinduka igitutsi buriya rero hari amabanga mutaba muzi kuba hano timuza mundi mwomenye ibi timuza mumenye ibi babimeze timuza mumenye n'amafaranga wo kubwira amafaranga yishurwa hano wo humirwa wo kwibaza ute se ayo mafaranga zatangwa reka kubwa Imana yatwibutse tureke kugumya kuba igitutsi gupanga si byiza nubwo dupanze ni nk'igitutsi hako wari wabona umuntu aguhagaze hejuru haya kumira ngo yazane ese wakwihanganyije nihanganike wararaga hanze si munzu wararaga kandi ko ni gitanda cyawe wararaga zana iwabandi ni wabandi niba dushaka ku Imana igira icyo twaturaho Imana idusaba kugira gute gutanga nimba dushaka kwitwa izina no kuzamurwa nuko tugira gute dutanga Imana ibafashe Imana iguhumure Imana ikumvise kuruta uko mvuze Imana ibaheze umugisha Amen. Yemwe ndabizi ko bwije mureke dusozanye Imana ibahe umugisha saririra ijambo sinzi uko bigenze ringizeho imbaraga hari umuntu wagize icyo asigarana dusezerera umukozi w'Imana muzane giseke hano tumusezere yeah. Mushumba ndabashimiye ndashimira